krisita kuzw'abavandimwe twize ku kabiri muri iki cyumweru kituganisha ku munsi mukuru wa wa noheri amasomo tuzirikana ni amasomo y'umushyikirano guhura no kwishimira kw'abantu bari hamwe bashimira imana kandi basingiza imana kubera ibyiza ibakorera kandi ikisakirute ikindi akaba ari uko imana yateye mu mitima yacu impano y'urukundo gukunda imana no gukundana hagati yacu isomo rya mbere rero mu gitabo cy'indirimbo ihebuje umutwe wa kabiri umunani gusa kuri cumi na kane za buriya mirongo itatu na kabiri iratubwira ngo turimbana ibyishimo tuburirwamo rw'ibyishimo turirimbira imana indirimbo nshya kuko ari nyagasani akaba ariho uje kudukiza no kuduhuza ivanjini yaruka umutwe wa mbere itariki ya makumyabiri na gatanu yavanjiri nyine yabikira amare ajya gusuhuza elizabeti igitabo cy'indirimbo ihebuje cantike do cantike ni igitabo dusanga muri ibirya n'igitabo ariko gitangaje kuko ari igitabo kirimba urukundo rusanzwe ndibuka na sogonderi amashuri yisumbuye noneho inzu muri vakansi ikaba yaturanyije n'abantu bapente Pentekoti umusore wabaye inshuti yacu azana ibiriya rwose arambwira ndashaka kwandikira mu gacuti kange k'umukobwa noneho hanyereka imirongo ngo ashake umwandu ngo umukono mwiza nubwo ntawe nagiraga mu by'ukuri kugira ngo abe iyo nshuti ayo magambo ubwo ayo magambo yanditse mu magambo muri ibiriya bahise mwana yange ibiriya burya bwose bamuha aya magambo n'ubu hari ababyibaza n'ubwo asanga muri ibiriya nyine zimwe na zimwe kugira ngo boroshye hari ari imvuga irimo bakagenda bandikaho bati umukwe umugeni umugeni abwira kiriziya kiriziaira umukwe itoreroiuueuke abwira umukwe, umukwe itorero ariko niukutumva neza impamvu ya magambo y'indirimbo ihebuje indirimbo ihebuje ni igitabo gihuriza ki... hamwe indirimbo zarindwaga mu makwe za ikerazi wacu mu rwanda baramujyanye ntibazamugarura umusore wamutware iyo yambaye iki bamutware baturushe amafaranga nk'iyo ngibyo izo ndirimbo zari mu makwe z'urukundo rusanzwe rwo hanze noneho mu gihe cyo gukora igitabo gitagata ifu n'izo ndirimbo basanga urwo rukundo na rwo rw'abantu rukomoka ku mana nacyo rero baracyo gitabo cy'indirimbo baragifata nyine bagishyira mu gitabo gitagata ifu ariyo ibiriya riteze rya kera urwo rukundo iki kitabo rero cyagiye gifasha abantu benshi kuko mu bijyanye n'iyoboka mwana kenshi yabakunda gusenga cyane abitaba sipiriti n'abamisitike usanga icyo gitabo cyagiye kibafasha kurushaho kumva urukundo rw'imana cyangwa bakagisoma berekeza muri urwo rukundo rw'imana nyine kandi kuko bikaba ari ibintu bishimishije kubona uburyo urukundo rwacu iyo turukomotse ku mwana rushobora kugenda ruzamuka rugana ku mwana rurushaho nyine kuba kwereka urukundo abantu bakundana uko rwaba rumeze rwisumbuyeho rukerekera ku mana umutwe wa kabiri badusomera uno munsi muri nyine cy'indirimbo wihebuje ni umukwe ni umukwe ni ukuvuga ngo kirisitu waje gushaka kiliziya ye waje gucungura kiliziya ye ni umukwe uri kubwira umugeni we urukundo amukunda byashimishwa no ku ijwi rye agashimishwa n'ukuntu wabona ashobora kuzamuka impinga z'imisozi akagenda ajya gushakisha uwakunda uburyo uwakunda yashimishwa no kuba bari kumwe uburyo yifuza ko bakwihisha bagahunga abandi bose kugira ngo hatagira umuntu ushobora kumenya aho baherereye uburyo agaragaza rwose ko uwakunda ari nk'umuzayi w'igitangaza waba undi uruta indi yose uburyo agaragaza ko uwo akunda ari akanuma ke kanuma ka urukundo rwanjye amagambo meza rwose y'urukundo aya magambo rero aradutegurira iri somo ryivanjiri aho batubwira nyine ibikira maremare aterera imisozi aratera imisozi yuzuye urukundo rw'imana yuzuye urukundo rw'imana aragenda agana muri iyo misozi miremire asanga umwene wawe burizabeti we yari atumwaho n'imana kugira ngo ajye ku navugane kumufasha kuko yari amaze kumva ko atwite hakaba hashize amezi atandatu yarasamye inda yohani batisita jimishwaho n'iyivanje iri aho bikira mariya yumva inkuru nziza agahita asimbuka yihuta yihuse cyane ayitwara mu misozi miremire ndatera twibaza twebwe niba iyo twumvise ijambo ry'imana tukumva inkuru nziza dushimishwa no kuyigeza ku bandi hari ibintu umuntu ajya abona umuntu akaba azi nk'inkuru nziza yaba ari inkuru yo kubona akazi yaba ari inkuru yo kubona viza yaba ari inkuru yo kubona ibyiza bindi cyangwa biriya muri bizinesi mu bucuruzi gutera imbere hano ugasanga umunyarwanda iyo yimenye ikintu akora ni ikihe ni ukuyihisha kugira ngo yazamuke wenyine abandi bose basigare hasi akumva atabwira undi seho byagenze iti kugira ngo ugere iyo wajyaga ngo nk'uwo ngo ngonye imana yabikoze ngo nange simbizi mwiharasa n'igihe iyo mana yakugendereye ntagenze nce muri iyo nzira ndere kuzatina imana ukabona nta byishimo byo gusangiza mugenzi wawe ibyiza aba agezeho kugira ngo nawe azamuke nayo nk'uko bizayibonye nundi nawe ashobora kubibona iki ni ikibazo ni ikibazo ntabwo ntikijyana umuco ariya akaba ari umuco mubi kuko ubundi ibyiza nyine wamaze kuyibona aravuga ati niba hari andi bakiri mu bibi reka nkore ku buryo n'ubaye uvamo noneho twese tuzamukire hamwe ubwo rero rero ukiriya mariya amaze kumvamva ngo nziza harihuse njya mu misozi miremire sinzi niba nawe wihuta kujya kubwira mugenzi wawe ngo ure nziza wumvise ukamenya ukumvamva ko byagenze mu muco wacu baravuga ngo uko byagenze warumupfu icyo nacyo ni ikindi kibazo nyine gituma umuntu azashobora kuvuga inkuru ukwiri cyangwa yibwire undi kubera ko nyine ugomba kwitoza guceceka ukuru uzi cyangwa se ibyiza bikaba ari ibyawe utagomba no harimo ikibazo gikomeye umukirisitu uwo ari we umukirisitu ntuzacike inkuru nziza uzi kandi uzashimishwa no kwisangiza abandi kugira ngo ibyiza abagezeho abandi bashobore kubigeraho bityo ubusumbane bucike ahubwo abantu bagenda bakura bagana ku mpamvu kwihutana inkuru nziza biba bimeze nko kwanduza abandi inkuru nziza bivuga ngo kontagiyo aho kugira ngo dutere abandi za virusi na za bagute na za mikorobe n'ibindi bindi byinshi tujye tubwira abandi inkuru nziza tubashyira urukundo tubashyira amahoro tubashyire ibyishimo nabo basaba bagizwe n'ibyishimo nka elizabet amaze kubona bikira mariya amugendereye ngo kana kari mu nda karisimbiza birumvikana n'ibyishimo yasimbutsemo ntibyabindi nyine hari amaze kumva byo kwakira inkuru yo kwakira uwaruse abagore bose akabarusha umugisha iyo wakiriye inkuru nziza ukayigeza ku bandi nawe yanga inkuru nziza ibyishimo ku bandi ndetse bakaba bashobora kuhinjira n'ibisigizo nibyo koko niba umuntu yamaze kumenya inkuru nziza akayibwira undi undi nawe akayibwira undi kajya bujya kubona ukuntu abandi bose barazamukanye turadukunda kubivuga muri kino gihugu turimo ngo abashinwa iyo bahuriye hamwe umwe azamura abandi bose habaho indi iyo bahuriye hamwe umwe azamura abandi bose n'abanyafurika bakora bityo umwe akazamura abandi bose ariko mu bigaragara byo nubwo hari n'ahandi ujya kugera noneho no kuzamura rwose biranze iki rero ni cyo dusanga muri ivangiri bikira marehate twibutsa ati nyabune niba hari inkuru nziza ufite haguruka, ushimishwe no kwigeza ku bandi nabo ubatera ibyishimo ni koko byagenze noneho ngo yaba bikira mariya utwaye inkuru ashimishwa no guhoberana na mubyara we ko na mwene wabo elizabeti yaba yohaye na we arisimbiza ariko akana kari mu nda kaba ariko yezu kirisitu ko ariko kari gutanga imyigishakura byose ariko aha kigaragara ko hari icyo yakoze no muri ubu buzima ntagasanga yezu arizo ukora byose ariko akenshi turabamwibagirwa tuba tugira uko ariyo muremure iwawe byose kuko niba byose kuba bishobora kubaho bikajya imbere ari ukubera ko izo mbaraga z'imana zibyubatse ariko tugira ngo tugomba ko byose ari ibyacu kuko ariko tubifiteho ububasha n'ubushobozi icyo nacyo rero ni cyo twagombye kwirinda muri iyi minsi tugomba ko imana iba igomba gukura muri twe tugacishwa bugufi niba iyo ahandi hantu ntiganisha heza senyenda kuri aya magambo elizabeth yavuze ariyo duhora tuvugana umwisha kuri nyine ariko kumva abwirwa ko yebuje abagore bose umugisha nibyo koko abagore bose bagira umugisha cyane cyane ababyeyi ariko wabyaye imana we ntabwo ntibatsigira banganya umugisha kuko nta wundi uzigira abyara imana keretse wenyine arasoza rero amagambo ya elizabeth iyo magambo ntabwo tugiye kubwirwa ngo urahirwa we wemeye ibyavuzwe na nyagasani kuko ibyo watumweho na nyagasani bizaba urahirwa we wemeye ntabwo ari bikira mariya wenyine ubwirwa nawe ubwawe ni wemera cyangwa niba waremewe nawe urahirwa kemera ko imana nta ntakintu niba kemera Imana ari ibitangaza kabuza nawe ko kurahirwa urahirwa we wemeye be wemere ko imana ishobora byose be wemere ko imana iri mu mutima we wemeye ko imana iri mu buzima bwawe urahirwa we wemeye ko ibyo imana yakubwiye bizasohora imisezanoo ry'imana ntabwo rigahinduka rishobora gutinda ariko ntabwo rihinduka amaherezo imana yagusezeranije iracyuzuza kuri uyu munsi rero natwe kimwe na elizabeti twakira bikira mariya iwacu atuzaniye inguru nziza atuzaniye utanga umugisha ari we yezu kirisitu udufasha kwitegura ivuka rye tuzi neza ko yamaze kuvuka ahubwo ntige kuvuga ngo adufashe kwitegura ivuka ryacu turushaho kumwakira tuba nabi imana ibaho umugisha